n'iminota 7 isaha za Washington DC, saa 3 z'ijoro n'iminota 7 isaha za Kigali, Bruxelles, Paris na Lausanne mu Busuwisi, saa 2 z'ijoro n'iminota 7 isaha za London, saa 4 z'ijoro n'iminota 7 isaha za Helsinki muri Finland. Turi kwa kane tariki ya mbere Kamena ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2017, kuri uno munsi usanzwe ubundi waragenewe ikiganiro ku bukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Tugiye kubagezaho mu mwanya wacyo urubuga rw'utuntu tundi tutabashe kubagezaho kwa mbere wa kino cyumweru, tukaba ndetse tuniseguye ku bakunzi b'urwo rubuga. Muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera, tukaba tunejejwe no kuba hamwe n'umutumire muhire w'ishyaka rivandimwe Emen Nkubiri, ari we Nkiko Nsengimana. Twari twateganije nuko na Sixbert Musangamfura wo muri iryo shyaka rivandimwe nawe abahari, ariko rero ntaraboneka. Naramuka abonetse nawe ashobora kuza kudusanga mu kiganiro. Nshuti mbanje kubasuhuza, nshuti muduteze amatwi, reka numve niba Jonathan Musonera nyumva abasuhuze, noneho na Nkiko Nsengimana akurikiraho. Jonathan. Ndakumva neza bwana Joseph, uranyumva nawe? Ndakumva neza Jonathan. Namahoro aho ngaho iwanyu se muraho? Tumeze neza, tufite akazuba gatangiye no gukara, aho mumeze mute? Muracyajandamye mu mazi nk'uko musanzwe mu Bwongereza? Izuba ryatse. Reka rero ngusuhuze kandi ngushimire ko waduteguriye nyine iki kiganiro, kandi ngushimire ubwitange uhorana nyine mu gutegura no gukora akazi katoroshye kuri uru rugamba turiho. Reka nsuhuze na mugenzi wacu bwana Dr. Nkiko. Bwana Dr. uratwumva? Nkiko ndabumva. Uracyahumeka iwanyu muraho? Uraho Musonera, uraho Ngarambe? Komera Dr. Nkiko. Mukomere. Amakuru ni meza cyane. Murimeze mutasa aho ngaho namwe akazuba muragafite cyangwa se ni bya misozi yanyu miremire? Ni izuba ryo mu misozi nyine ni rya rindi ryiza. Yego. Nk'iry'iwacu i Rwanda kera. Nibyo. Kera u Rwanda bajyaga bavuga ko ari Suisse y'Afurika. Rukiri u Rwanda ku mugani harimo n'ubundi muhumure niyo nzira twerekeza tuzaruhindura rwongere rube Ubusuwisi bwa Afurika. Biraka byinshi. Yego Jonathan, ngira ngo sinzi niba wari warangije gusuhuza abatumva. Nagira ngo mbashimire nyine nsuhuza abaduteze amatwi nk'uko bisanzwe badukurikira muri ibi biganiro, kandi nshimire mugenzi wacu Dr. Nkiko waje kwifatanya natwe muri iki kiganiro tugiye gukora kugira ngo adufashe kandi no kutwunganira mu bitekerezo no kunganira cyangwa se guha abaduteze amatwi urubuga rw'ibiganiro mu byo dukunze gukorana. Nkaba rero nshimiye abakunzi bacu bihanganira guhindagurika kwa gahunda zacu kubera impamvu zitandukanye, imirimo ndetse n'uburyo bwa radiyo buba budatunganye, ariko tukabizeza ko tudahera ahubwo duhora twiteguye kugira ngo igihe dufite akanya tubaganirire. Bararitse rero ngo muze dufatanye muri iki kiganiro gikomeye rwose, kandi ndizere ko kiri bubanezeze. Amahoro rero n'imigisha y'Imana bigume kubana namwe. Urakoze cyane Jonathan. Mugenzi wacu Dr. Nsengimana Nkiko nawe yari yavuze ariko ntiyadushuje twebwe, ariko ntekereza ko hari n'abandi afite ku mutima ashaka gusuhuza. Muvandimwe Nkiko, ijambo ni ryawe. Urakoze cyane nk'uko nabashoje mu kanya, ariko ndagira ngo nabashimire ko mushoboye kuntumira kuri radiyo yanyu, radiyo yacu, ariko rwose kugira ngo tube twaganira n'abaduteze amatwi. Nsuhuje abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda cyane cyane, ariko ku bayoboke ba Emen Nkubiri na RNC nshyashya. Ubwo rero rwose nishimiye ko
mujya mubona akanya nk'aka kugira ngo mutume tuganira n'abanyarwanda inshuti twungurana ibitekerezo. nkaba nizeye yuko ikiganiro tugiye gusangira kizabanezeza. murakoze. urakoze cyane umuvandimwe Nkiko. nk'uko Jonathan yatangiye abivuga, tumaze iminsi koko tutageza ku bakunzi ba radiyo ihuriro ibiganiro igihe gikwiye ndetse n'igihe gihagije nk'uko twabibasezeranije, ariko rero bazatugaye gutinda ntibazatugaye guhera. turi muri gahunda yo kugira ngo ino radiyo izarusheho kunogera abayikunda. ikiganiro cy'uno munsi utu n'utundi tutabashe kubagezaho kuwa mbere, twagihaye ino nyito FDU inkingi ngo kuvuga ubwicanyi bwa MNDCD na RNCDMI ntibyihutirwa. aha rero ngira ngo buri wese ko bitandukanye cyane n'imibonere yacu muri New RNC na muri bagenzi bacu ba MN nkubiri, kuko twebwe tuvuga ko igihe ari ubu ndetse ahubwo ko byakererewe. ababashije gusoma ku rubuga rwa radiyo ihuriro, dore incamake ya kino kiganiro nyibasubiriremo. twatewe amakenga n'ikiganiro Gaspard Musabyimana uyoboye radiyo inkingi yagiranye na Justin Bahunga, komiseri wa FDU inkingi ushinzwe ububanyi n'amahanga. muri icyo kiganiro cyasohotse kuri YouTube tariki ya 23 z'ukwa gatanu 2017, FDU inkingi yireguraga ku nyandiko yatinye kuvuga uwayanditse n'aho umuntu yayisanga. twaje gusesengura dusanga FDU inyuze kuri abo bayobozi bayo bombi, no kuvuga Justin Bahunga na Gaspard Musabyimana, yarireguraga ku bintu bikubiye mu nyandiko Simeon Musengimana wo mu ijwi rya rubanda, n'urubuga rwe yashyize ku ahagaragara tariki ya 16 z'ukwa gatanu 2017, akanayishyira mu majwi kuri YouTube. iyo nyandiko mbisubiremo, yayishyize ku rubuga rwe yanditse nyine ari inyandiko, ariko aranayisoma ayishyira mu majwi ayishyira kuri YouTube. iyi nyandiko iri mu rurimi rw'igifaransa. uwo Simeon Musengimana akaba yarayise la candidature de Diane Rwigara met à nu les FDU inkingi et parti associé. ngerageje kubivuga mu kinyarwanda, ukwiyamamaza kwa Diane Rwigara ku mwanya wa perezida birumvikana kwambitse ubusa FDU inkingi n'amashyaka bafatanije. ni kuki rero babwana Gaspard Musabyimana na Justine Bahunga bireguye ku nyandiko batinye kuvuga nyirayo ariwe Simeon Musengimana, n'inyito yayo ariyo maze kuvuga mu kinyarwanda ngo ukwiyamamaza kwa Diane Rwigara kwambitse ubusa FDU inkingi n'amashyaka bafatanyije, kugira ngo abo babwiraga muri icyo kiganiro cy'iminota 47 babashe kuba nabo bakwisomera birenze ibyo Gaspard Musabyimana na Justin Bahunga bavuze muri icyo kiganiro dusubiremo cy'iminota 47. mu birego by'iyo nyandiko bireguyeho harimo ubufatanye na RNC, aho Justin Bahunga agira ati ibyo gushaka noneho gutangira kwandika abagome n'abagambanyi, icyo gihe tugomba kuzagishakira ikindi gihe. yongera gukomeza akagira ati baravuga ngo murakorana n'abicanyi, se ko tuvuga ngo turashaka igihugu kigendera ku mategeko, n'indi ugomba kuvuga uwishe. tuzashyireho ubucamanza butagira aho bubogamiye, hazajyeho komisiyo umuntu wese ishobora kumuhamagara. murumva rero ukuntu biregura ku nyandiko, mbisubiremo, inyandiko batinye kuvuga nyirayo, bagatinya kuvuga naho umuntu yayisanga. aho hari ku itariki ya 23 bariho biregura kuri iyo nyandiko. mu by'ukuri twageze tukabona, kuko ni inyandiko yo yari yaranditswe tariki ya 16, ni ukuvuga ko hari hashize rwose icyumweru.
nyuma rero yo kuvuga yuko ngo kuvuga abicanye bisa nk'aho ari ukugoma, hashize iminsi ibiri gusa Bahunga avuze ibyo ngibyo na Gaspard Musabyimana bavuze ibyo, hashize iminsi ibiri gusa muri Afurika y'Epfo hongeye kugaruka ikirego gikomeye cyane bashaka kwambura ubuhunzi, ndetse bikaba biri mu nzira yabyo ku bwicanyi bwa Kayumba Nyamwasa na FPR-DMI, ubwicanyi bwakorewe mu Rwanda no muri Congo. Murumva mu yandi magambo rero ko kuvuga ngo twebwe ngo kugira ngo tudakoma rutenderi, aho ndasa no gukoresha amagambo ya Bahunga, twe kuvuga iby'ubwicanyi ndetse n'ababuvuga nk'aho baba bakosheje niko nabyo bivuga. Nyuma yaho ariko muri Afurika y'Epfo inkiko zo ndetse n'imiryango ya ONG, imiryango itegamiye kuri leta, yavuga iti Kayumba Nyamwasa yarishe rwose, yakoze ibyaha byibasira inyoko muntu, ndetse ntiyarakwiye kugira statu y'impunzi. Bikaba bikiri mu rubanza, bakaba baratanze iminsi 180 kugira ngo icyo kibazo kigwe n'iyo miryango imurega, na Kayumba Nyamwasa ubwo birumvikana, hamwe n'ubuyobozi n'ubutegetsi bwo muri Afurika y'Epfo nyine bwari bwaramuhaye ubuhunzi, ariko ubwo buhunzi mbyibutse yuko babaye ngo babushyize ku mpande, set aside n'induba ari ko bivuga mu Cyongereza, babushyize ku mpande muri iyo minsi 180, noneho bakaba bareba neza niba koko agomba kubwamburwa, iyo miryango igatanga ibimenyetso bya ngombwa byerekana ko atabukwiye, kuko nk'uko babivuga kandi nk'uko n'itegeko ryo muri Afurika y'Epfo n'andi mategeko mu by'ukuri bivuga, umuntu wakoze ibyaha byo kwibasira inyoko muntu ntabwo ahabwa ubuhungiro, bitavuze yuko ushobora kuza ukamwica uko ushatse nk'uko Kagame yagerageje kubigenza inshuro zirenze imwe. Nagira ngo rero bagenzi bacu Jonathan Musonera na Nkiko dutangire kino kiganiro kuri iki kibazo cya mbere twabaje kwibaza tuti ni kuki babwa na Gaspard Musabyimana na Justine Bahunga bireguye ku nyandiko, bagatinya kuvuga nyirayo, bagatinya no kuvuga inyito yayo, ngo twese twari twabyumvise tubashe kujya kwishaka, dore ko byatugoye kubigeraho. Jonathan wabanza. Uranyumva neza? Ndakumva neza Jonathan, ndakumva neza. Ngira ngo washyira kuri ijwi riragaruka. Reka ndebe, nige ntibishoboka kubera ko yuko ntabwo ntabwo wenda ubwo reba uko bigenzaho. Reka ngushimire mbere yo kugira n'ibisubizo nsubiza, kuko nanjye iki kiganiro naragikurikiye, kintera kwibaza ibintu byinshi byari bikubiye muri iki kiganiro, noneho nkanibaza impamvu mu by'ukuri aba bagenzi bacu batekereza batya. Reka mu by'ukuri mpere kuri uyu muvandimwe Bahunga. Muri iki kiganiro yagiranye na Gaspard, nibaze ibibazo namwe nshobora kubabaza, ko mu by'ukuri kuvuga ubwicanyi no kuvuga ngo igihe ntikiragera byaba mu by'ukuri ari skandale. None se ni gute ubwicanyi ndengakamere budashobora kuvugwa, cyane cyane dushingiye ku mateka yacu, kuko ariyo nkunda gusubiramo? Nagumije kwibaza, ntekereza ni ryari u Rwanda ruzagira abapolitisiye bafite imbabazi, bafite urukundo, bafite gukunda igihugu no gukunda abanyagihugu. Nasubije amaso inyuma, ntekereza amateka yo mu gihe cy'abami,
nibuka ubukoroni, nibuka ikiboko, nibuka shiku n'ibindi byagiye bikoreshwa mu gihe abahutu bari bameze nk'abacakara mu gihe cy'ubwami, imirimo y'imvune no guhora ari abahakwa bavandimwe babo kandi igihugu ari icyabo. Nongera gutekereza tumaze kwinjira muri revolisiyo ya 59, u Rwanda nyine rwigobotoye ingoyi ya cyami na gihake cyangwa se n'ubukoroni. Nibaza icyo gihe icyo byatumariye, kuko byadusigiye ubuhunzi, bisiga amacakubiri ari hagati y'abahutu n'abatutsi, bisiga ubwicanyi. Noneho ndongera ndibaza nti Habyarimana akoreye kudeta Kayibanda, aramuhitanye, nyuma ahitanye bari kumwe mu butegetsi, ateje akaduruvayo mu banyeshuri, abatutsi baricwa nanone, barahunga, abandi barameneshwa, abapolitisiye b'abahutu bo mu Nduga baricwa, abandi barahunga. Noneho ngaruka 90 inkotanyi zitera, nibuka ubwicanyi bwagiye bubaho, uburyo bwatangiye bwica bamwe no mu ngabo z'inkotanyi. Nibuka abana bagiye mu gisirikare uko bishwe, nibuka abahutu bo kuva za Byumba, Ruhengeri, Gisenyi kugeza 94. Noneho ndeba ubuhunzi kuva 94, cyane cyane abahutu bahuye n'ako kaga k'intambara na jenoside yabaye mu gihugu. Bamwe mu bahutu b'interahamwe n'intagondwa bazari zaratojwe zikarimbura abatutsi, FPR ariko iri inyuma irimbura abahutu. Nyuma y'intambara cyangwa se nyuma ya jenoside hagakomeza indi jenoside yo kurimbura abahutu hirya no hino. Nza kureba ndeba bahunga na Musabyimana, ni Musabyimana, ni Musabyimana Gaspard, nibyo Musabyimana Gaspard, yego. N'abayobozi bakuru ba FDU n'impunzi n'abantu bari muri opposition. Noneho impamvu navuze ngo ni skandale, ibi byose nta kintu byigeze bibigisha. Ni ukuvuga ngo ubutegetsi buzajya busimburwa n'abicanyi, abicanyi basimburwe n'abicanyi. U Rwanda ruzabona amahoro ari uko bigenze bite? Ruzabona ubutabera ari uko bigenze bite? Ese ukuri kuzavugwa ryari kugira ngo noneho tubone igihugu kizira abanyabinyoma n'abicanyi? Ni ukuvuga ngo ahubwo ndanibaza, ese ni iki gituma ahubwo bari muri opposition biyopoza kuri indi? Ko niba badashaka ko abicanyi bavugwa, havugwa ubwicanyi, Kagame wese ko ari we ubu ngubu uri ku isonga ry'abicanyi, we bizagenda bite? Nawe tureke kumuvuga, cyangwa se bivuze ko uhunze cyangwa se uvuye mu gihugu ubwo abanyuze mu rukiko rumukuraho ibyaha? None se nongera nibaza ikibazo cyo kwibaza, se kuvanaho Kagame noneho bakumva bazubaka alliance ya MRND-CDR na RNC-DMA, ni gute bumva ko ari byo bishobora kongera kubaka igihugu niba badashaka ko bamenya amaraso y'abo bantu nk'uko nabitondaguye, cyane cyane kuva 90 kugeza 94, kuva 94 muri jenoside kugeza uyu munsi wa none, n'ubu jenoside iracyakorwa, abantu barapfa amanywa nijoro. Noneho aba bagabo kwita ko ari nararibonye muri politike, ni abantu bakuru rwose bashesha kanguhe, ni ryari bo bumva kuvuga ukuri
cyangwa se kuzabona igihugu gifite amahoro arambye ari ryari? none se barumva hazongera kubaho DMI n'abayobozi bayo cyangwa se n'uwari umukuru wayo Kayumba akongera nabo bagashyiraho cyangwa se bagashyiraho Hutu Power ku ntebe nka bya bindi byariho bya sederi? none se bo bumva igihe kizagera ryari, cyangwa se kuvuga ibyaha by'abicanyi bo bumva bizavugwa ryari? none se ko mu by'ukuri abahutu bamaze imyaka 23 DMI na FPR babahigisha uruhindu hirya no hino ku isi, babarega jenoside n'ubundi bwicanyi, cyangwa se babaziza ubwoko bwabo gusa. izo za alliance zaba zihurira ku ki mu guhishira ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda? zaba zubakiye ku ki mu guhishira ubwicanyi zakoreye abanyarwanda? ni ukuvuga ngo mu by'ukuri zaba zubakiye ku musenyi, kuko nta kindi zaba zihuriraho uretse ubwo bwicanyi. none se izi alliance zabo zihurira ku kuvanaho Kagame n'agatsiko ke bakumva ko bazazisimbuza akandi gatsiko gateye gatyo? mu by'ukuri nubwo babibasha, ariko ako gatsiko nako kazasenyuka cyangwa se kazasiga koretse indi mbaga y'abanyarwanda. niyo mpamvu yewe ngushimira kuba iki kiganiro mu by'ukuri wabashe kukizana, kuko izi alliance ziteye gutya nizo kwamaganwa, nizo gushyira ku karubanda, kuko nta kintu amasomo yaba yaratwigishije muri iyi myaka irenga 100 tumaze mu kaga k'ubwicanyi. abanyarwanda bapfa ubutegetsi busimbura ubundi butegetsi, ubw'abicanyi bugasimbura ubw'abicanyi, ubw'abicanyi bugasimbura ubw'abicanyi, abanyarwanda bagahora bahura n'akaga ko kwicwa. ndetse noneho ubu ngubu bikaba byarafashe indi ntera y'uko abo bicanyi basanga noneho n'impunzi mu mahanga kuzitsemberayo bakoresheje uburyo bwose bushoboka, bwaba ubw'imbunda, bwaba ubw'ibyuma cyangwa imigozi cyangwa uburozi. ibi rero rwose mumbabarire, kuko ndumva biteye ikibazo kubona abantu bitwa ko bari muri opozisiyo bumva ko bagomba kurwanya agatsiko k'abicanyi ariko bagahishira abicanyi. ibyo ni ibintu kubisobanura bigoye cyangwa se kubyumva, kuko ntabwo byari bikwiye kuba bivugwa n'abantu b'abayobozi bakuru b'ishyaka rikuru nka FD inkingi bibwira ko bazakuraho agatsiko bakubaka kandi gatsiko. wenda nshobora kuba namaze umwanya munini. oya mwisanzure, ibintu ni ibintu byo kuganirwaho. mbere yo kugira ngo mbaze umuvandimwe Dr Nkiko Nsengimana nawe icyo abitekerezaho, cyane cyane ko ari inararibonye rwose muri politiki, uretse ko yanayize n'inararibonye muri politiki, yagiye abona ahantu twagiye duhushiriza, nk'ahantu twagiye tuvuga ngo inama rukokoma byarangiza ugasanga abantu bikekagaho ko bazaregwa ubwicanyi, ni ukuvuga MRND-CDR na FPR-DMI, igihe cyagera kugira ngo tube twaganira kuri iyo rukokoma twese twifuzaga, abanyarwanda benshi bifuzaga, amajwi y'imbunda mu by'ukuri akaganza ibindi, bikanatugeza mu makuba twagezemo. nagira ngo mbere yo kugira ngo rwose mp'ijambo mugenzi wacu Nkiko, reka twongere twumve gatoya umunota umwe rwose waho avuga yuko
yaho bahunga avuga aganira na Musabyimana avuga yuko ubwicanyi ari ukuba tubwihoreye kugira ngo tutamera ngo nka Paul Kagame wiruka ku bantu ngo niba rwose dushaka amahoro ngo tube tubyihoreye katushyiremo agace gatoya twongeye tubyumve ibyo gushaka noneho gutangira ntuza kwandika abagome n'abagambanyi n'ubu icyo gihe tugomba kuzagishakira ikindi gihe tukabanza tukarenga ibyo ngibyo atari gushyira agataka hejuru y'amasinde nayo kugira ngo dushyireho ikintu gishobora cyatuma n'ibyo bishoboka aho rero niho birengeye ubwo bavuga ko hari ngo murakorana n'abantu babicanyi se ko duvuga ngo turashaka igihugu igenda ku mategeko ninde ugomba kuvuga uwishe abo bantu bavuga tuti koko reka ikintu cyo gukora cya mbere reka tuzashyireho twumvikane b'abanyarwanda abanyamahanga tuzashyireho ubucamanza butagira aho bogamiye hazagiyeho komisiyo umuntu wese ishobora kumuhamagara ari jewe ari abandi bantu basobanura ibyabaye none hari wazaca imanza gutangira guca imanza none hano rero no gushyiraho inkiko ntaho bitandukanye njyewe niko mbitekereza ntaho bitandukaniye n'ibyo Kagame arimo gukora kwiruka ku bantu mwakoze kubera impamvu izi n'izi niba dushaka igihugu kugenda ku mategeko reka tubigeho niba dushaka amahoro y'u Rwanda reka twemere ari ikindi muvandimwe nkiko ijambo ni ryawe ngira ngo umaze kongera kumva ako gapande kavuga rwose ko bibujijwe kuvuga abicanyi kuri we ku myumvire ya FDU inkingi muvandimwe rero muvandimwe nkiko ndagira ngo ufate ijambo noneho nawe ugira icyo uvuga kuri aha twari tugeze. urakoze bwana Ngarambe maze kubyumva ariko n'ubundi nabyumvise koko iya mvugo nanjye yanteye agahinda intera kwibaza yo kuvuga ngo ubwicanyi tube tubwibagiwe ngo ibyo ngibyo ngo ikibazo cy'ubucamanza ngo umunsi ngo bageze ku butegetsi ngo niho iki kibazo kizigwa cy'abiciwe byanteye kwibaza bintera impungenge ndende cyane kuko ikibazo dufite ntabwo ari ikibazo cy'ubucamanza iyo tuvuga ibintu byabaye mu Rwanda ikibazo ni ukuzongera kubaho k'u Rwanda ni ukuzongera kubaho nk'abanyarwanda ni ukuzongera kubaho nk'igihugu ntabwo rero ari ikibazo cy'ubucamanza ni ikibazo cy'abanyarwanda bose ni ikibazo gikomeye kigomba kuvugwa kigomba kuvugwa bihagije gusesengurwa bihagije tukavuga ukuri tugashyira ibintu hanze byatumye tugeraho aho twageze birababaje rero kuko hari abatabona igihugu igisimu cyaguye mu umwijima kwenda navuga cyangwa ijuru ryatuguyeho hari batabibona kandi bavuga ngo barakora politiki hari abatabona uburemere bw'itsembabwoko n'itsembatsemba intagondwa za MRND na FPR by'amayiba batujugunyemo amaraso y'abanyarwanda yavuye ni menshi ni umuvu ni amahano yabaye iwacu ni ikibazo rero kirenze kuvuga rero ngo ugihaye ubucamanza nk'aho ari ikintu cyo kwiregura gusa ngo ni ibi ibyo uvuze aratsinze ubaye umwere ugira gute ni ikibazo kirekire kuko sinabishe ubwabo bonyine bafite ikibazo bagomba kwibaza no kuzasubiza natwe twese twagize uruhare twabaye muri kiriya gihugu turi abantu twize twari dufite navuga imyanya muri sosiyete igaragara natwe tugomba kubyibaza nubwo nta maraso dufite ariko dufite uruhare nk'abanyarwanda twari dukuriye abandi turabitekerezaho iki urumva rero ntabwo ari ikibazo cy'ubucamanza gusa birajyana kure kubera yuko
abanyarwanda amaraso yavuye ni menshi cyane kuva kera, aho tugomba kugana ni nabyita nko tugomba kugana ahantu tugomba kugangahura u Rwanda. Ejo bundi turi muri ya nama ireba jenoside yakorewe Abatutsi na jenoside yakorewe Abahutu, hari umuntu wavuze ijambo ryiza nashimye avuga ati ni ukwezi u Rwanda, ni ukwezi abanyarwanda. Niho hantu tugomba kugana kugira ngo kirazira yongere ishinga intebe, yongere igira agaciro, abanyarwanda bongere baba abanyarwanda. Iyo rero wumva abantu bavuga ibintu kureba bagaceceka bakagira gute ngo abantu nibaceceke, wibaza icyo bakora muri politiki rwose, kuko bigaragara ko batumva amahano twaguyemo. Birababaje rero rwose ko abantu batumva ko inzira ari iyo, kandi bagomba kubyumva neza yuko inzira tuzanyuramo ngo tubohoze u Rwanda n'abanyarwanda, ngo dutahe iwacu i Rwanda, cyangwa abanyarwanda bari mu gihugu nabo bongere kubana nk'abanyarwanda n'abandi bazaba bavuye hanze, ni inzira y'imfunganwa, irimo akazi gakomeye, irimo ibyuya, irimo amarira, ndetse navuga ko n'ubutegetsi buriho bushobora kudushora mu wundi muvu w'amaraso y'intambara. Umuntu ukora politiki rero agomba kuzirikana ibyo, akumva yuko nitavugisha ukuri ku mahano yabaye mu Rwanda kuva kera. Musonera amaze kuvuga ibice byose by'amateka byavuyemo, byabaye ku banyarwanda. Iyo bintu nitabigangahura se koko ngo tuvuge ukuri, murabona u Rwanda twubaka aruruye. Urwo Rwanda se bavuga ni tutaruharanira ubu ngubu twebwe bakuru, ngo tubwire abana abuzukuru kuri tuzi, tubwire amahano twabonye. Aho bana bo bazubakira kuki? Bazabwirwa amateka bate? Bazamenya bati ikizira ni ikihe? Umuco nyawo w'abanyarwanda kugira ngo twongere tube igihugu, twongere tube abanyarwanda wuzuye ni uwuhe? Abo bana bazabivuga kuki niba tugomba kubanza ngo twicare, ngo duceceke, ngo ubwicanyi tubushyire ku ruhande, ngo ntawe uzabivuga, ngo hazaba za komisiyo, ngo ntawe ugomba kwandika abagome n'abagambanyi. Tugomba kubavuga, kuko tutabavuze nanone ntacyo twaba dukora. Nkeka ko rero abantu wa mugani genda nuko bahuje abo bantu bo muri FDU nabo muri RNC ishaje, uko guhuza gutinya kuvuga abicanyi bavunnye u Rwanda umugongo, mbona ari ikibazo gikomeye, kuko yenda bamwe hari abatinya kuvuga uruhare rwose ingoma ya Habyarimana, donc muri FDU nk'uko navuga, bari abenshi bonse ingoma, kubera ko bonse ingoma yavuyeho ya Habyarimana. Na bamwe muri NSR bamwe nabo bayonse nabo bayirimo, bakabona ko rero bagatinya kuvuga abo muri iyo ngoma bagize uruhare bamugani mu koreka u Rwanda. No muri RNC ishaje rero ni kimwe, kuko hari abatinya kuvuga abari ku isonga ry'ubwicanyi bwa FPR yakoze mbere yo kugera ku butegetsi na nyuma yabyo, kuko batavuga ko, kuko batinya ko bamwe muri abo ngabo nyine maze kuvuga ikibazo cya Kayumba Nyamwasa muri Afurika y'Epfo, kuko batinya kuba bavuga yuko abarirwa mu bicanyi ruharwa rw'u Rwanda kuva muri 1990 kugeza muri Congo muri za 1998. Nkeka rero ko ari ibyo ngibyo
iyo politiki ayo mashyaka yombi akora no gukingira ikibaba abicanyi, nkambona rero yuko ntaho bazageza u Rwanda, n'abantu bakomeza kubagenda inyuma bakeka yuko amakiriro y'u Rwanda azava ku bantu nk'abo. Nanone ntabwo nibashaka batangira barebe ukuri, bategereza igihe kirekire, kuko ntawe uzagera ku butegetsi mu Rwanda atanyuze muri iyo nzira navuze y'imfunganwa yerekana kuvuga ukuri, yemera ko niba ari n'umwana wawe, niba ari so, niba ari nyoko, niba ari muramu wawe, niba ari musanzire wawe, niba ari sobukwe, niba ari nyokobukwe bagize uruhare mu bwicanyi, ugomba kubavuga. Ukaba bibaye ngombwa aho bari, niba baramutse bafashwe bagafatwa, wowe ukaba wabagemurira, kuko nicyo ugomba nko kuba abo bantu mufitanye isano, ariko ugomba kubavuga, kuko ntabwo ushobora guhisha abarozi inshuro zingahe kangahe, kabiri gatatu. Kandi icyo dukora ni u Rwanda cyane cyane. Icyo nagira ngo mvuge yuko biteye ubwoba, biteye umujinya rwose kubona abantu bavuga ngo barakora politiki, bakaba batangiye kuvuga ngo bararyamira ukuri ku Rwanda, kandi ari ukubaho kw'abanyarwanda ejo kurimo kubazwa niba kuzashoboka cyangwa ntikuzashoboka. Murakoze. Urakoze cyane muvandimwe Nkiko. Hashize imyaka igera kuri 23 irenze, ndetse irenze 23, amahano agiye aba mu Rwanda, ndetse amahano arenzeho akaba yarabayeho nyuma. Ibyo byose ngo abantu bakomeze baceceke, baryamire ukuri. Ibyo bintu turabyamaganye Jonathan, mbere yo kugira ngo noneho tuganire ku zindi ngingo, nk'aho bavuze ko FDL yatanye ikorana alliance, ikora za alliance mbi, ibivuga mu by'ukuri RNC. Mbere yo kugira ngo tugere kuri iyo ngingo Jonathan, hari icyo wifuza kongeraho kuri icyo kibazo cyo kuvuga ngo abantu ngo nibicecekere, ngo ntawe ugomba kuvuga ubwicanyi n'abicanyi? Sinzi niba hari icyo wifuza kongeraho nyuma y'iyo intervention ya mugenzi wacu Nkiko Jonathan. Joseph, urakoze cyane. Reka nshimire bwana Dr. Nkiko mu biganiro, mu bitekerezo atwunguye. Ndagira ngo nongereho mu by'ukuri ibintu bike cyane ku bijyanye n'iki kibazo nyine twariho cy'aba bagenzi bacu. Nk'uko Nkiko yaravuze, nyine ikibazo ko atari ikibazo cy'ubucamanza gusa, ahubwo ari ikibazo kirebana no kugira ngo ukuri kuvugwe kujye hanze. Ngira ngo ni nayo mpamvu mwibuka ko twashyizeho Rwanda Truth Commission, kugira ngo uko kuri kuvugwe kuri aya mateka yacu, kugira ngo tuzabashe gukiza igihugu. Aha rero icyo nshaka kongeraho ni iki. Nanone iki kiganiro cy'aba bayobozi bakuru bo muri FDU inkingi cyanyibukije nanone intambara bari bamazemo iminsi mu kwezi kwa kane yo mu gihe cyo kwibuka. Ngira ngo Joseph uribuka neza ko bananiranywe kumvikana mu mvugo zivuga ngo abatutsi ntibashobora kwibukana n'abahutu. Haba ikibazo cy'uko abahutu ngo bagomba kwibuka ukwabo n'abatutsi bakibuka ukwabo. Ugize neza Jonathan, ugize neza cyane kuzana n'icyo kibazo cy'abo bantu. Turaza baravuze ngo bafite alliance nyine nziza cyane itabasha no kwibukira hamwe. Turaza kubigeraho Jonathan, komeza. Impamvu rero nkizanye n'iki nuko icyo ni ikibazo cy'agahinda ku maraso yamenetse ku bana b'u Rwanda. Jenoside yakorewe abatutsi, igihe babatsembaga, bamwe muri abo bari muri ubwo butegetsi babireba. Igihe igisirikare cya FPR Inkotanyi n'ubuyobozi bwacyo bwari bufite itegeko ryo kugenda ritsemba abahutu, bamwe muri abo basirikare bagatsemba abahutu bakabica mu Rwanda no muri Kongo. Iyo jenoside babakoreraga aba bose bararebaga.
none bari muri opozisiyo ntibashaka kuvuga bicaye ntibashaka no kuvuga ibyabaye ku banyarwanda ari nabyo byabananiye byonyine no kwibukira hamwe kwibuka ni agahinda ntabwo ari umukino wa politike ni agahinda ni amarira ni ababyeyi bacu ni abavandimwe bacu twabuze tubaburishijwe n'uko bishwe urw'agashinyaguro nimba ibyo bintu badashobora kuvuga abakoze ayo mahano bakaba badashobora guhurira ku kwibuka abantu baguye muri ayo mahano ni iki cyaba kibahuza aho Jonathan komeza ariko nagira ngo aho ngaho tuze kuhagarukaho tunahatinde twibaza ikintu kigomba kuba kibahuje uretse nyine kuhishirana muri ubwo bwicanyi nk'uko tumaze kwibona birasa turabigarukaho Joseph turabigarukaho cyane nagira ngo rwose dushawuke gatoya tuganire tureba ahantu bavuga nyine kuri alliance ubufatanye aho bavuga ngo aho nyine uwo Simon Musengimana avuga ati FDL yaratanye afite imibonere afite impamvu ze ariko twebwe iyo tureba ni FDL twakoranye nayo tukiri muri RNC tukareba n'ibisubizo bya Bahunga uvuga iby'ubwo bufatanye mu by'ukuri avuga muri iki gihe avuga ngo benshi ngo ntibazi ibyo ari byo niko agenda avuga niko yavuze ngo abo bose bamusengimana ntibazi ibyo ari byo ntibazi iby'ubwo bufatanye ariko natwe turaza kugeza aho ngaho twibaze niba nawe abuzi cyangwa uwo Musabyimana Gaspard baganiraga kuko abakoze iby'ubwo bufatanye turaza kureba abasigaye abari bo mbere rero kugira ngo tugere aho ngaho reka tubanze twumve gatoya aho bavuga nyine ngo uko kuntu ngo batanye bakaba barakoze alliance mbi no kuvuga alliance n'abantu bakomoka muri FPR reka tubyumve gato bakunze ba radio Inkingi basuhuje tugiye kuganira na Justine Bahunga maramumenyereye akunda kuvuga kuri radio. Justine Bahunga rero ni komiseri wa FDU ushinzwe ibanye n'amahanga ariko namuhamagaye nk'inararibonye muri politiki kugira ngo mubaze ibintu maze iminsi nsoma kuri za murandasi ahantu bavuga ko FDI inkingi yatannye ko FDI ihindagura amagambo ihindagura imvugo ko mbese FDI yateshejwe agaciro na za alliance mbi yakoze ko mbese byayishegeshe bavuga ndetse ko yanateshutse. Okay mwumvi aho ngaho nagira ngo twumve gatoya ko nyine yatanye yateshutse yakoze za alliance mbi Bahunga nyine arasubiza ati alliance ati nta yindi ni alliance na RNC akavuga ati rwose ati na alliance na RNC tubivuge. Jonathan alliance na RNC wari uhari ikorwa nkiko mwarimo hari ikorwa hari ahantu rero bagira bakavuga rwose bakayivuga neza bakayitaka ariko ukibaza niba alliance barayemeraga mu by'ukuri. Reka tubyumve gatoya reka dukomeze kuko iyo nyandiko yari ndende cyane ndetse bayishyize no mu majwi hari naho yavuga ngo uko za alliance FDL yakoze ngo arizo zayishegeshe izo za alliance yavugaga no kuvuga andi mashyaka mufatanije hari ngira ngo nibyo yavuze specifically RNC yanavuze ngo twarabyihutishije ngo kandi ngo biteye n'agahinda. Kwihutisha rero sinzi cyagomba yashaka kuvuga kwihutisha se ntari mu ishyaka ngo amenye igihe twatangiriye iyo mishyikirano ngo amenye ukuntu twageze kuri icyo kintu cyo kugira ngo noneho duhure twumvikane kuvuga ngo biteye agahinda sinzi aho abikura bikanyibutsa rero inkotanyi ukuntu zakoze niba wibuka neza ariko nzi neza ko byibuka muri 1993 na 4 igihe bashaka gushyiraho amashyaka muri guverinoma ikintu cyabyishe nubwo babeshyaga ngo ni Habyarimana udashaka kugira ngo inzego zijeho urabyumvise aho avuga nyine ngo izo za alliance uko zagenze araza no kuvuga izo arizo turaza kubiganiraho aravuga ngo abakomoka muri Uganda muri FPR
ndetse ngo n'abakomoka kuri mushayidi n'abandi bakomoka ngo b'abacikacumu. izi alliance Jonathan, izi alliance mugenzi wacu Nkiko, reka tuzimwibutse uko zakozwe. Ahari ikibazo Jonathan afite ngo ntabwo yumva, ngo arumva mvuga ngo ariko ntashobore kumva enregistrement. Ntabwo nzi impamvu na gatoya. ntabwo ari jyewe n'Inkiko, ntabwo ashobora kuyumva kubera ko ubu ugiye kuri radiyo we ari kuri Skype. Okay. Oya yagombye kuyumva, afite ikibazo narebewe. Yagombye kuyumva nta kibazo Jonathan. Yagombye kuyumva, nta mpamvu atagombye kuyumva. Reka ndagenda wenda mbimubwira mu magambo, nagira ngo rero izo za alliance waba unyumva Nkiko? Uranyumva ubu ngubu? Ndakumva rwose nta kibazo nta kibazo. Rero reka ndabisubira mu magambo. Hari ahantu avuga ati rwose Simeon Musengimana ntazi iby'izo za alliance uko zakozwe. Twagize rwose ibintu byiza cyane, dukorana alliance na RNC, no kuvuga ngo abantu ngo irimo abantu bakomoka muri Uganda. Aha naho ndagira ngo Musoni aze kugira icyo bivuga kuko RNC si iyo ngiyo. Ati harimo abantu bakomoka kwa mushayidi, ateka hakabamo n'abandi b'abacikacumu, abahora avuga Amahoro People Congress. Ndumva pezi imbere kuri yibagiwe atayivuga. Ata bose ati iyo duserukanye babona twuzuye, babona tumeze neza, niko bivuga bahunga. Gusa rero reka mbibutse gato bagenzi banjye, tubyibukiranye naho ibintu binakomereye. Uko twatangiye dushinga ubwo bufatanye hagati ya RNC na FDU, kuko nibwo bufatanye bwa mbere bwabayeho mbere yo kujya gushaka abandi. Rwose bose b'Amahoro People Congress baje batinze cyane, nabo ndavuga ko kwa mushayidi baje batinze cyane, cyane ko twari twabarabangiye gufatanya natwe kubera impamvu zo mu by'ukuri DMA yari yuzuyemo tubizi, tunabibwira bagenzi bacu muri FDU bageza baranabibona. Ndetse n'ubu ngubu n'icyo kibazo cyagiye turabizi, si byo cyatuzinduye uno munsi kuvuga. Nibakomeze niba bumva ari byo byiza. Hari amazina rero y'Montre, nagira ngo Dr Nkiko cyane ko rwose wari kwisonga, wari mu babishyize mu buryo, nkaba nanagushimira. Kabone nubwo twese twakoreye abantu nyine baba bategereje kubohoza, baba kwitegereje kwivuga ibigwi by'ibyo batakoreye, kuko abo bose bari bavuga ubwo bufatanye hagati ya RNC na FDU. Nta n'uwari uhari, nta n'uwabivunikiye nk'uko mwebwe muri aha ngaha mwariraye mwabivunikiye. Reka nibutse gatoya, FDU tukorana n'aya masezerano, dore uwari ku isonga icyo gihe ari Ndahayo, nubwo atari yaje Montre. Wari uhari mu bakurikiraho yari Nkiko, Musangamfura, Mberabahizi, hakaba na Ndereyehe. Ubu ngubu niwe wenyine usigaye muri FDU. Akaba ari abantu bo muri MNDCD, Ndereyehe MNDCD. Muri RNC hari Rudasingwa wari ubikuriye utari uhari, ariko abari bahari aho Montre hari Gahima, Musonera, Ngarambe na Condo. MNDCD akaba ari usigaye. Mu yandi magambo, ibyo twakoze icyo gihe tugira ngo nyine twubake u Rwanda rw'ejo, barabohoje, hasigara MNDCD na RNC DMI mu by'ukuri kugira ngo bahishirane ubwo bwicanyi. Nagira ngo muvandimwe Nkiko cyane ko ari wowe icyo gihe rwose wari wabiteguye ukanabitegura neza, ufata ijambo. Urakoze. Nta kuntu mwashyira kuri mute? Yego. Okay. Murakoze cyane koko. Amasezerano ajya kuba ubwa mbere nyine wa mugani hagati y'ayo mashyaka RNC ya kera na FDU ya kera, ndumva narabigizemo uruhare
kuko ni runini cyane ni njye yayoboye mfite manda nahawe no muri FDU yacu icyo gihe tunahageze abo muri RNC nabo bangira icyizere yuko nyobora iyo mibonano twiga ibintu byinshi bikomeye rwose bwabaye ubwa mbere duhamya ibintu bikomeye cyane hamwe uretse indangagaciro zirebana na demokarasi zirebana n'uburenganzira muntu zirebana n'ukwishyira ukwizana ariko twaganiriye ku mateka twumvikana yuko urabona muri 90 abantu bari bateye abantu bavuga ngo ntibagomba gutera n'ibiki duhamya ko bwari uburenganzira bwabo bwo kubikora igihe nta zindi nzira bari bahawe ubutegetsi bwabahaye iyo nzira yonyine nibwo bahisemo dusubira no ku kibazo kirebana na revolution 59 nayo turayihamya hamwe tuhamya yuko ari ifite ishingiro bivuga ko ku banyarwanda bose twabonaga yuko ari ikintu gikomeye bivuga ko nanone tuvuga duti ibyo bintu revolution yakurikiranaga ntabwo ubutegetsi bwakurikiyeho bwashoboye kubihagarara hejuru ngo bikomeze bwubake mu banyarwanda ari byo byagiye bitera impunzi n'ubundi bwicanyi bwagiye numva rero ko twari dufite ibintu dukomeyeho turavuga duti abantu batemera ibyo batemera amahano yabaye nanone ubwo ku kibazo cya jenoside icyo gihe ndumva nacyo nta kibazo cyahabaye kuko twese twavuga ko tuyemera tunemera n'ubundi bwicanyi bw'itsembatsemba bwabaye niko icyo gihe abantu bavugaga twiga ibintu byinshi cyane ndibuka ko no kugira ngo tubyige tujye muri iyo nama Rudasingwa niwe wari chairman wo muri RNC icyo gihe tuza kuganira ibintu byo kuvuga ngo hari abantu kamwe mu tuzi bagizemo uruhare bagize uruhare mu bwicanyi muri twebwe navuga nko muri RNC twavugaga Kayumba icyo gihe tuzamugire dute twumvikana yuko rwose uwo muntu niba icyangombwa nuko ubwo bwicanyi avuga yuko rwose abwamaganye abisabira n'imbabazi ku banyarwanda tukabyumva ariko cyane cyane akadufasha ko tumenya neza ibyabaye kugira ngo ubwicanyi nk'ubwo FPR ishobore kubukora noneho bivuga yuko n'icyo gihe mbese navuga ko imbabazi icyo gihe yazaba zibonye mu nzira nk'uko yabadufasha guhindura ibintu turagenda dukora ibintu nk'ibyo kuko mugani icyo twari dutegereje ntabwo ari ubucamanza kuko nta bucamanza twari bushoboye no gukorera hanze ariko umuntu yaguhaye ijambo nk'iryo akakubwira ibyo azakora ntiyigeze abikora na rimwe ni ikibazo rero gikomeye ahubwo uko byaje kugenda nuko mwabibonye abantu baje muri RNC nk'uko umaze kubivuga baje gushinga iyo platform twakoze ubu ntabwo bakiri muri RNC kimwe n'abari muri FDU bashinze nyine iyo platform bose nabo ntabwo ntibakiri muri FDU ku buryo rero mbona yuko muri RNC ku buryo rero ubona yuko uretse amazina basigaranye ntabwo ingamba twasinye twaganiriye
ibyo ni ibyacu, ntabwo babijyanye kuko ni twebwe tukibifite. ni nayo mpamvu dushobora gutinyuka kuvuga nyine kuri ibibazo by'ubwicanyi cy'uwo ari we wese kabone nubwo yaba twaba tuva indimu. nkumva rero mvuga nti ni uko platifomu yagenze, ari platifomu yasigaranye izina ariko itagifite ifite inyito gusa, ariko ntigifite nakwita indoto, nakwita ingamba zikomeye twari twemeye gushyira izo ndangagaciro zose twari twumvikanyeho, indangagaciro twari dufite zose ko twari twazishyize imbere. nuko twebwe tuzikora, ari ukuvuga ngo ngibi, ariko twebwe ni ibintu buri munsi mu byo dukora twerekana ko tubyemera. ni ukwemera kwacu rwose, nanjye niko ngiye kuvuga. niyo mpamvu ubona yuko twe nk'uko bamugani twari bamwe bari muri RNC abandi bari muri FDU, urabona ko twashoboye guhura hamwe tugashingira abantu ku giti cyabo, tugashinga Rwanda Truth Commission nk'amashyaka, tukaba turi abantu tuvuga duti twemera kandi tubabajwe n'itsembabwoko ryabaye ku Batutsi, n'itsembabwoko ryabaye ku Bahutu. tukaba tuvuga tuti nta bwoba dufite yuko abantu bafite uruhare twabavuga, nk'uko bamugani tuvuga Kagame wari ku isonga ryabo, ariko ntabwo ntidushobora kuvuga ngo kubera yuko ngo turi kumwe ngo Kayumba ntitwamuvuga, kandi Kayumba ntacyo tugifatanyije, kuko ibyo twemeranyije byose yabisize aho, asigarana izina rya platifomu gusa. cyangwa se abantu wavuga buriya ukavuga ngo ugiye kureka kuvuga abantu bo muri MRND ngo ubutegetsi bwa Habyarimana ngo nta ruhare ngo rufite muri jenoside yabaye, kandi ari rwo rwayiyoboye. urumva nk'ibyo rero, cyangwa ngo baramubeshyira ngo nawe ntabwo yashyizeho amananiza mu gushyirwaho kwa guverinoma. ubushize nashyizeho rwose ngo uri inzira azibyivugira. mperutse gushyiraho nanone Colonel Ndege nk'abari mu masezerano avuga ukuntu bavaga Arusha abasirikare basinye ibintu babyemeranyijwe, noneho bagera i Kigali kwa Habyarimana bakabigira ukundi bakabyanga, ndetse bakabeshyira ngo uri inzira. ngo uri inzira avuga ati barambeshyira, n'uwo Colonel Ndege ati babeshyiraga ngo uri inzira. n'abandi bari bahari bose, ariko ukumva nyine bahunga. ariho aravuga ngo rwose ngo babeshyiraga Habyarimana. wabyumvise nk'uko na Conda akunze kubivuga nyine. mu yandi magambo harimo abafite indoto zo kugarura MRND-CDR mu gihe nabo bandi bo kwa Kayumba nabo bafite indoto zo kugira ngo Kagame aveho, noneho hakomeze iriya system ya FPR-DMI. Jonathan, sinzi niba nawe nguciye mu ijambo, wenda wari utari warangiza Dr. Nkiko, wakomeza niba nguciye mu ijambo. oya ndumva nabacumbiye aho ngaho, ibindi mugezi wanjye gusonera arabivuga. Jonathan, ngira ngo urumva nyine twavuze iby'iyo alliance. turaza kugera kuri kwa kwibuka watangiye kuvuga kuko uwo mushinga ukomeye cyane ufitemo uruhare runini. tukaba twarawugize umushinga w'ihuriro, tukawugira n'umushinga w'ubufatanye. bawugeze habi nawo ubasenyukana kimwe n'ubwo bufatanye mu by'ukuri budafite icyo bushingiyeho, kuko nk'uko wari watangiye kubiterwa mu kanya Jonathan, abatumvikanira ku bantu bapfuye simbona ukuntu azumvikanira ku bantu bazima b'Abanyarwanda ejo ngo babayobore nk'uko bariho bitakuma nyine muri icyo kiganiro, ko bavugaga nyine ko ngo buzuye. iyo bagiye ngo amahanga ngo arabemera, ngo ahantu hose bagiye nyine ngo bakaba baserukanye ngo barabemera, babeshya mu by'ukuri ko ntacyo baba baserukanye na gitoya. abantu batumvikane, kanshyireho gatoya umunsi bukeye si kera ni ejo bundi mu kwa kane, avuga ati ibintu biratugora, ibintu byo kumvikana ku nyito nabyo birabagora, sibyo ndi bugarukeho, ariko no kumvikana ubwayo ku bapfuye no kubabishe. reka nshyiraho ako ka clip gatoya kabukeye ko mu kwezi kwa kane ndumva ari kutariki. rero nkubaze n'ikindi kibazo, ibyo bintu byo kwibuka si ukuvuga ko batumvikana, kuko kwibuka ni ukwibuka abantu bapfuye.
nkeka ko ari ukuvuga ko niba abantu batibuka amatariki amwe ntibabyemeranyeho ni uko batemeranywa n'abantu bapfuye abo ari bo n'icyabishe. ni ibyo koko, ni naho impaka nyinshi zihera. Ntabwo abantu bumvikana ku bantu bapfuye abo ari bo, ntabwo abantu bumvikana ku bantu bagomba kwibukwa abo ari bo, ntabwo abantu bumvikana ku bantu bagize uruhare mu marorerwa yabaye mu Rwanda. Ikintu cya mbere, bamwe baragira bati tugomba kwibuka abantu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo abo ngabo ni benshi mu batutsi na bamwe mu banyamahanga babakikiye. Abandi bakagira bati tugomba kwibuka abantu bose inzirakarengane kuko nta n'umwe wagombaga gupfa bishwe. Abenshi bakaba ari mu bahutu bavuga batesi abantu ingabo za FPR zishe kuva muri 1990 kugeza n'ubu ngubu bamwe bagipfa, abo bantu bo kuki batagomba kwibuka. Aho ngaho nkeka ko ariho impaka nyinshi zituruka. Nagira ngo Jonathan ufate ijambo, wari watangiye uterura kuri icyo kibazo cyo kwibuka abatabasha kumvikana ku kwibuka abantu bapfuye, ni gute bashobora kubasha kuyobora abanyarwanda. Nagira ngo Jonathan rwose ufate ijambo. Urakoze bwana Joseph. Mbere y'uko ninjira kuri iyo ngingo, reka nsubire inyuma gatoya muri iki kiganiro cya bariya bayobozi bakuru ba FDU, bwana Musabyimana n'Abahunga Justin. Ni ikiganiro gito cy'iminota 47 ngira ngo, ariko gifite uburemere burenze uko umuntu atekereza. Twaba kinjiyemo cyane, twaba twihuse, yego byose birafatanye, ariko reka nsubire inyuma mu masezerano y'ubufatanye no mu ishimutwa rya FDU n'ishimutwa rya RNC. Mu by'ukuri bihura cyangwa se biri no mu bibazo bibaremereye barimo babazwa ubu ngubu muri izo alliance zabo. Bavuga bati mwakoze alliance ni ukubera iki? Ngira ngo nibute bwana Dr. Nkiko wenda ashobora kuba yaba binabifite hasi mu ntambara ya CPC, aho mu by'ukuri FDU yari yavuze ko yashakaga ko ngo bajya muri iyi mishyikirano ya CPC na FDR. Nkiko ngira ngo niwe wari uyoboye icyo gihe arabyanga. Ndibaza ko ariko byagenzura, zaranditse ibaruwa ivuga ko batazajya muri iyo mishyikirano na CPC na FDR yari ihuriyemo na FDR. Ibyo noneho nibaza ko umuyobozi wa FDU wo mu Rwanda Twagirimana yanditse ibaruwa abwira Bukeye. Urakoze. Abwira Bukeye niyibizi Michel ko bagomba kujya muri iyo mishyikirano. Aho ni naho mu by'ukuri hagaragaye ko FDU inkingi yari igeze mu marembera no mu mazi abira. Ndibuka ko mu birego biregwa Madamu Victoire Ingabire harimo ibirego by'uko yakoranaga na FDR mu guteza umutekano muke mu gihugu cyangwa mu guhungabanya umutekano w'igihugu. Ngira ngo wenda bwana Nkiko araza kumfasha kugira ngo twerekane neza ko
binyuranyije nanone na ya masezerano twagize umunsi dukora platiforume yari ihuriweho na RNC na FD inkingi. Iri shimutwa rero ni aho ngaho ishimutwa rya FDU inkingi ryo kubona ko inkiko na bagenzi be batagishakwa kuko icyerekezo berekezagamo atari cyo abandi ba Emery Desiteri bashakaga, ari nacyo cyaje gufasha Kayumba na Bacondo gusenya RNC no gushimuta RNC kuko bari bahuje ibitekerezo n'aba bantu bo muri Emery Desiteri. Ni naho muza gusanga twebwe twari twarubatse iriya platifomu kwerekana izi nzira zose z'ibibazo u Rwanda rwahuye naryo, uburyo dukwiye kubivuga, nabo bicanyi bakwiye kuvuga ubwicanyi bwabo bakanabisabira imbabazi abanyarwanda. Cyane cyane twanabwiraga Kayumba kugira ngo yerekane inzira ishoboka kuko n'umwe mu bantu bakomeye bubatse FPR akoresheje DMI, kandi muzi ko DMI ariyo nkingi ya mwamba y'ubutegetsi bwa FPR n'ubwicanyi bwose bwakozwe mu gihugu, kandi Kayumba ariwe wari uyiyobora. Muzi ko DMI ariyo yahanuye indege ya Perezida Habyarimana, Kayumba Nyamwasa akaba ariwe wari ukuriye DMI n'iryo hanurwa ry'indege, ari izo plan wazikoranye na Kagame. No mu bantu bari ku cyombo bakurikirana uko igikorwa gikorwa, ni Kayumba wari hejuru y'icyo gikorwa, ko ashobora kugisobanura, ashobora no guhumura uburyo bakoze ubwicanyi bwibasiye abahutu mu gihugu no hanze yacu muri Kongo, kuko abo yasabaga ko bamufasha ni impunzi, ni abacitse ku icumu ry'ubwo bwicanyi. Tukamwereka ko bidashoboka ko abo bantu bazamwiyumvamo atari abasaba imbabazi ngo anabereke ayo mahano yose, abereke byibuze ko agiye kubereka uko sisiteme yubatse n'uko ikora kugira ngo babashe kuyirwanya. Ntiyabikoze rero, aho niho havuye iyi mitwe yombi, yaba ari iyo muri FDU yari ku gice cya Emery Desiteri, ni iyo muri RNC yari ku gice cya RNC DMI, byiyunze. Noneho abari barakoze iyi mishyikirano yo kubaka iyi platifomu, umusingi wayo twisanga tudahuje umurongo, duhitamo gutandukana nabo. Ari nayo mpamvu uyu munsi wa none ureba mu bantu bubatse iriya platifomu, uretse Condo na Ndereyehe, abandi bose twamaze kubaka ishyaka mu by'ukuri rishyira umurongo umwe, ari ryo New RNC na Emery Nkubiri, ari nabwo twubakaga Rwanda Truth Commission, kugira ngo uku kuri kose kunyuzwe hariya dushake n'inzira y'ihumure ku banyarwanda. Joseph rero ahangaha hari aho muri iriya audio yarigeze aho yavugaga ngo inkotanyi ngo zakoze 93 ngo zinaniza Habyarimana ngo kugira ngo imishyikirano ngo idatungana. Ibi ni ibintu bamenyereye, ni n'ibintu by'ibinyoma, ni nazo nzira icyo gihe bukeye ntiyagaragaraga kubaka platform bahunga. Ngira ngo ubanza nta nubwo yari muri politiki. Musabyimana nawe ntiyagaragaraga, nawe Musabyimana ntiyagaragaraga. None ubu niba bavuga ibyo Alliance Kayumba se we yari ahari? No, none ngaho abamicombero bari bahaye n'abandi bagenda bavuga amagambo y'ibyo batazi. Pero yari ataranahunga, yari ataraza mu buhunzi. Hasigaye Emery Desiteri, abantu muri Emery Desiteri ni ukuvuga Ndereyehe, Karori na Condo Gervais nibo bonyine basigaye. Reka noneho nkomeze. Ikindi kibabaje nuko mu by'ukuri aba bantu bose bari hejuru y'imyaka 50, bari muri za 60. Ni abantu bundi bakuze bakagombye kuba bavuga bati imyaka twabayeho, ibyo tutatunganije reka byibuze dusige
izina ryiza, dusige ukuri ahabona, dusige twubatse umunyarwanda mushya bishingiye ku kuri kw'amateka yacu, yaba mabi yaba meza, yaba abavandimwe bacu cyangwa ababyeyi bacu barayagizemo uruhare, ariko noneho uko kuri kujya ahabona kugira ngo kuramire u Rwanda rw'ejo, kubera ko abo bose bafite abana, bafite abasore, bafite inkumi n'abuzukuru kuri abamo, n'abuzukuru nk'abo turivuze rwose bafite n'abuzukuru, baba baganirira aba bana amateka ashingiye ku kuri kw'amahano yabaye ku banyarwanda, cyangwa se baba babuzuzamo uburozi bwa MRND-CDR, aho n'ubu bakiziritse kuri Habyarimana, ngo Habyarimana yari umuntu mwiza. Ntabwo banibaza byibuze nibareke wenda kumva ko abo batutsi bishwe ku mpamvu za Habyarimana n'ubutegetsi bwe bubi, ngo banibaze bavuge bati Habyarimana ko Kayibanda yari inshuti ye, yari yaramwubatse akamugira umugaba mukuru w'ingabo akamufasha, yamwiciye iki na bagenzi be? Ibyo byonyine banabihore Habyarimana bavuge bati ni mubi. oya tunabaze niba Habyarimana yari perezida w'Abahutu gusa. Reka twemere wenda ko abatutsi bo babaga ari imfizi zo kutanga ibitambo, buri gihe uko ako kaga kaje abatutsi babibitamba. Ibyo warabibonye Joseph muri 59, warabibonye 73, warabibonye 94 na 90. Uribuka 90 inkotanyi zitera ku itariki enye babyutse bafata abatutsi mu gihugu hose n'abahutu batavuga rumwe na MRND-CDR na MRND-CDR bakomoka mu karere k'amajyepfo ayo yitwaga abo bitaga Nduga. Ngo ibyo byonyine ubu ngubu yaba ari Bahunga afite abana, yaba ari Musabyimana nawe ndibaza ko afite abana, yaba ari Babukeye, abo bose bafite abana, babigisha iki? Kandi bakavuga ngo bari ku rugamba rurwanya umwicanyi ruharwa, kandi bakavuga bati abicanyi muramenye ntimubavuge kuko turi ku rugamba rugomba gufata ubutegetsi, abo bicanyi tuzabavuga twafashe ubutegetsi bwafashwe n'abo bicanyi. ahubwo umwicanyi ushobora kuzabutanga undi ninde ko bose barebana ku jisho Jonathan, ntabwo bashaka kubusangira. Aho mbabarira gato niho nshaka kugera Joseph. Aha rero ndashaka kwibaza, ese aba bana babo babigisha iki? Aba bana babo bumva mu by'ukuri bazasigira ikibo abo bazabyara? Ni uwuhe murage basigira abo bana? Ni uwuhe muti batanga ku gihugu cy'u Rwanda? Ni iki gishobora kugangahura u Rwanda kibavuyemo? Noneho reka twibaze niba ubuhunzi buhanagura ubwicanyi bwakozwe na bamwe muri bari muri ubwo buhunzi, cyangwa se bwakozwe n'abari muri ubwo butegetsi, baba abo muri MRND-CDR cyangwa muri RNC-DMI. Kandi ntabwo ubwicanyi buhanagurwa no kuba mu butegetsi ukabugundira nk'uko Kagame abugundiriye, kuko amaherezo yaba ari aya Kagame ruharwa w'umwicanyi na DMI ye, yaba ari Kayumba wari shebuja wa DMI, yaba ari abo bo muri MRND-CDR babicanyi mu ba genocidaire, igihe cyabo byanze bikunze kizagera babazwe amabi bakoreye abanyarwanda. Rwanda Truth Commission iri inyuma y'ibi byose, izabikurikira. Tuzashyira aya mazina hanze, abo tuzi dufitiye ubuhamya n'ibimenyetso tuzabyerekana, kandi turanasaba kugira ngo ariko bahunga ngo nimugomba kubikora ngo muriruka ku bantu nka Kagame. Turiruka ku kuri, ntitwiruka ku bantu, turiruka ku kuri kugira ngo kujya habona. Amategeko yo azabirukaho, kuko ibyaha ibyo wenda nta wakwishimira ubuhunzi, kuko ubuhunzi ni akaga. Ubuhunzi ni akaga.
ariko nanone ntawakwirengagiza amategeko mpuzamahanga agenga ubuhunzi ko nanone atakubahirizwa. nta n'uwakwifuriza uwo ari we wese kwimwa ubuhunzi kandi abukwiriye ku mpamvu zigaragara. nimureke noneho twe dugomeze guharanira uburenganzira n'umutekano w'impunzi, yewe nubwo muri izo mpunzi harimwo abakoze ibyaha bikomeye bamenye amaraso ya jenoside cyane, aba genocideri. Mu by'ukuri twe tugomba kubivuga, ntabwo twe dutinya kuvuga ukuri. igihe kizagera byanze bikunze tuzatanga ibimenyetso, tuzabivuga, inkiko zizakora akazi kazo, zizabafata, zibashyikirize, zibaha ubutabera bubakwiriye bujyanye n'ibimenyetso by'ibyaha bakoze. ariko rero nanone ntabwo dushobora kuvuga ngo nibo bakwiye gufata ngo ubutegetsi noneho ngo bakaba aribo bazavuga ngo bazashyiraho ngo urukiko ngo ruzahamagara buri wese. ese ahubwo aba bose ko bahuzwa na violence, Joseph nk'ubu nawe bwana nkiko mwambwira ngo bazagendana urugendo rungana iki? reka noneho nigarukire kuri kiriya cyo kwibuka. yego, iki cyo kwibuka ndagira ngo Joseph uribuka neza dutangira iki gikorwa dufatanije na FDU, twagikoraga neza tukiri kumwe na bagenzi bacu ba nkiko, twagikoze igihe kinini kugeza naho baviri batandukaniye na bagenzi babo, dukomeza guforusa iki gikorwa turagikora. tumaze gutandukana umwaka umwe gusa, uyu mwaka ushize, uyu mwaka uyu turimo rwose ejo ni mu kwa kane, inzira zabyaye amahari. wumvise ibyo Bukeye yamaze kuvuga, avuga ko ngo bananiwe kumvikana. niba badashobora kumvikana ku maraso yamenetse, mu by'ukuri ku gahugu nk'u Rwanda katari gafite abaturage bagera no kuri 10,000,000, hakameneka amaraso y'abanyarwanda arenga muri 1,000,000. ukaba wumva ibyo bintu ugomba kubivuga mudashobora kubyumvikanaho, aho ubu abahutu n'abatutsi badashobora kwicarana ngo bumve ko bashobora kwibuka. kwibuka si ubumanzi, kwibuka ni agahinda. nta muntu ufite agahinda. umuntu wese yibuka agahinda k'umubyeyi cyangwa umuvandimwe we cyangwa inshuti ye. kuvuga ngo abantu baricaranye baribuka se, niba ibyo bidashobora kubahuza, igihugu bazajyamo ni ikihe? bazahuriramo ni ikihe? rwose bazaze kuri radiyo yabo badusobanurire icyo gihugu bazubaka bazacyubaka bate. aha rero ndagira ngo mu by'ukuri Joseph na bwana nkiko iki kintu tukigarukeho kandi tugitekerezeho, kuko ni ikintu gikomeye kuko kubaho duhishira abicanyi, duhishira ubwicanyi. nk'uko nabivuze, mu mateka yacu twaranzwe n'ubwicanyi ndengakamere kuva mu gihe cy'abami kugeza uyu munsi wa none. ntabwo icumu rirunamuka ku gahanga k'umunyarwanda. none ngo no muri iyi generasiyo nidukomeze dushyigikira ubwicanyi busimbura ubwicanyi busimbura ubwicanyi, igihugu kizabura ukigangahura, kizahore mu mahano kugeza kirimbutse. oya, ibyo ntabwo bishoboka. urakoze cyane Jonathan. rwose aho ngaho uyu navuga nk'uko inyito ya kino kiganiro cy'uno munsi ivuga, FDI inkingi ngo kuvuga ubwicanyi bwa MNDCD na RNCDMI ntibyihutirwa. natwe tuti birihutirwa, ahubwo byarakererewe. muvandimwe nkiko, sinzi niba hari icyo wifuza kongeraho mbere yo kugira ngo dukomeze kino kiganiro. urakoze Kana Garambe na Musonera, gusa avuze amagambo meza cyane, nanjye numvaga nshaka kongeraho. ntabwo u Rwanda ruzashoboka igihe baca umugani ngo uhishira umurozi akakumaraho abana.
ntabwo rero u Rwanda ruzashoboka igihe duhishira abarozi muri twe. Si abarozi uroga umwana umwe, ntabwo umurozi uza agafata umusozi agatsemba. Abanyarwanda habaye ibintu bitabaho, twaricanye nk'abavandimwe, twaricanye nk'abaturanyi. Uzi ko kera bavuga bati niba umuturanyi apfuye rwose nawe jya mu kiriyo, ugiye kumuherekeza ntiwabimenya, yenda ni umubyeyi wawe. Ibyo bintu twarabirenze. Murumva ibibazo dufite ko ari birebire, kugira ngo wa mugani tuzongere tugarure isura ry'igihugu, wa mugani tugangahura igihugu, tweze igihugu, ni ikintu gikomeye cyane. Iyo kintu rero twebwe twavuze biti icyo kintu tuzakirwanirira. Kweza igihugu bizaba yuko nyine twemera kurwanira ko buri munyarwanda wese wiciwe muri ririya tsembabwoko agira nawe mbese uruhare rwo kwibukwa, kandi ko n'igihugu kigomba kumwereka yuko gihanganyikishijwe n'akaga yagize, yaba umuhutu yaba umututsi. Kandi mbere na mbere abo batutsi biciwe, abo bahutu biciwe, nibo bagomba kujya imbere, bakareka gukomeza kuvugirwamo no kuvugirwa na bamwe mu bahutu bashyigikiye abicanyi cyangwa bafite uruhare, cyangwa abatutsi bafite uruhare mu bwicanyi. Ubu ubwabo bati turi victime, twariciwe, twiciwe n'abacu kubera ko babazizaga uko bari, icyo bari, ubwoko bwabo. Duhagarare kuba imbohe zabo, noneho twebwe twiyubakira igihugu. Wa mugani koko tujya hamwe, si ukuvuga ngo nituba dushobora kujya hamwe tukaririra hamwe abacu, ukarira uwanjye wapfuye nawe, nanjye nkarira uwawe wapfuye, tugahuza akababaro, ejo tuzubaka u Rwanda tutazongera guhora duhuzwa n'amarira n'imiborogo. Noneho duhuzwe nuko noneho twashyize imbere igihugu buri wese yisanzuramo, buri wese yumva ari icye cyuzuye, afitemo uburenganzira bwuzuye, atazananirwa n'uko yavutse, azananirwa n'ubushobozi yenda buke yaba afite kuri iki no kuri iki. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Twebwe tuvuga duti icyo turagiharanira. Uko kuri kwacu ni uguharanira yuko amaraso y'abanyarwanda atazongera kuvutswa kuriya. Ikintu tukaba twagihagaruka, tukaba twakirwanirira, twanagipfira. Icyo kintu twarabyemeye. Gusa abandi bazavuga ngo bagiye kurwanirira kugira ngo bigende gute. Ntabwo nibanarwana bizamera nka biriya navuga bya FDLR bimaze imyaka 20, nta kintu bazageraho kuko bataba bafite icyo barwanirira. Ugomba kugira icyo urwanirira kirenze cyane cyane nkatwe tuba turi hanze. Ugomba kugira imbaraga mu bintu urwanirira kirenze, kugira ngo uvuge uti ni hahandi nuko kubaho ndi hanze aha ngaha nta kubaho kuriho igihe ntazarangiza iyi nshingano iyi n'iyi. Icyo rero ni ikintu mbona koko twebwe tuzakomeza guharanira. Abo bandi ayo bazakora yose, nubwo bavuga ngo uyu munsi barwanye, ngo bateye, bagize gute, nta kintu bazageraho. Ntibishoboka kuko ntacyo baharanira gikomeye bavuga bati ngiki. Icyo ni ikibazo gikomeye. Ntacyo bafite baharanira, kandi icyo bafite baharanira n'izo ndangagaciro navuze ni uko twari twazubatse twebwe dushyiraho platform ya FDL inkingi na RNC icyo gihe. Ubu rero wa mugani wakunze kubivuga, twara abantu ahari witwara abantu 10 tubyubaka 5 ku ruhande rwe. Ubu turi 8 dusigaye turi hamwe, tugifite iyo mibonere twashakaga. Dukomeze rero ibintu tuberanire,
kandi ntidukeke ngo ni ubwinshi bw'amashyaka dukorana ngo niyo azatubohora. Ibyo bintu rwose nakunze kubirwanya kera, biza kuba ngo ni ukubuza abantu kwinjira n'iki, ariko si ubwinshi bw'amashyaka akorana, kuko nk'uko mumaze kubivuga ni isupu, mwabyumvishe. Isupu rwose mbi cyane. Ndetse icyiza navuga ni ubwiza bw'amashyaka, ni ukuvuga ni icyo asangiye gikomeye, nicyo gishobora kugira aho kitugeza. Abantu mushobora no gutangira, mwabonye muri za revolisiyo nyinshi, muri za mouvement de liberation nyinshi, abantu bagiye batangira abantu bake, abantu 10, 6, bakageraho igihugu bavuga bati tugeze ku bwigenge bwacyo. Abanyarwanda twagiye tubyumva hirya hino, ukabona abantu bageze ku nshingano zabo, ariko bazigezeho kubera yuko bari bafite icyo bemera gikomeye. Aho rero niho hantu rwose nanjye nagira ngo nshyigikire amagambo mwavuze. Aho hantu tugomba kuhasubiramo buri gihe kugira ngo abanyarwanda ari abari mu gihugu, ari abari hanze, bumve yuko nta Rwanda ruzasohoka ejo tudafite ikintu duharanira gikomeye twarwanira kugira ngo tukigereho. Kandi n'uriya mutegetsi uri hariya mu Rwanda bakumva yuko nta yindi nzira we azemera, nta kintu na kimwe azemera kugira ngo ahari ubutegetsi bwe. Urakoze cyane muvandimwe Nkiko. Twari kuri ino ngingo ibabaje cyane, aho kuri radiyo Inkingi abayobozi bakomeye ba FDU Inkingi aribo Gaspard Musabyimana na Justine Bahunga bagerageje kumvikanisha yuko kuvuga ubwicanyi bwa MNDCD n'ubwa RNCDMI bitihutirwa. Natwe birihutirwa. Ubwo babivugaga nyine ibyo bintu rwose twasanze ari amahano. Babivuga ari ku itariki ya 23 z'uku kwa gatanu turimo, n'ejo bundi nta n'ibyumweru 2 birashira. None harashize iminsi 2 gusa, Afurika y'Epfo inkiko zaho zivuguruza mu by'ukuri ibyo bariho bavuga, zigira gutya ziti Kayumba rero barakureze bakurega ko wakoze ubwicanyi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu Rwanda, ukora ubwicanyi bwibasiye inyoko muntu, bityo rero tube twigije ubuhunzi bwawe. Ibyo bintu byarabaye. Nagira ngo ibi bintu byaje bivuguruza nyuma y'iminsi 2 gusa. Aba Bahunga na Musabyimana bavuze ibyo, nagira ngo nabyo tubyumve. Ni iminota hafi 7 n'igice. Muyihanganire inshuti muduteze amatwi. Ngo uharanira uburenganzira bw'impunzi n'abimukira muri Afurika y'Epfo Komorsa uravuga ko wishimiye icyemezo cy'urukiko rw'ikirenga rw'ubujurire gisaba ubutegetsi nyubahiriza tegeko gusubiramo ubusabe bw'ubuhunzi kuri Kayumba Nyamwasa wahoze ari umugaba mukuru w'ingabo mu Rwanda. Ni urubanza rumaze imyaka igera kuri 7 mu nkiko. Uyu muryango rero ukavuga ko umuntu wese uregwa ibyaha by'intambara cyangwa se bishingiye ku nyoko muntu adakwiye guhabwa ubuhunzi nk'impunzi isanzwe. Mugenzi wanjye Jacques Niyitegeka yaganiriye na Kajari Ramjathan, umuyobozi wa Komorsan, atangira amubaza uko yakiriye iki cyemezo cy'urukiko. Turashimye ko urwo rubanza rushe rugahera. Rwari rumaze imyaka ishikindwi kuva mu 2010, none rurarushe rurashika ku ngingo nziza muri sentare isubiramo imanza. Iki mwari mwarajyanye ikirego mu rukiko? Twarujyanye muri sentare kuko dukurikije amategeko agenga impunzi muri Afurika y'Epfo hamwe n'amategeko mpuzamakungu agenga impunzi. Iyo umuntu akekwa cyangwa avugwa ko ashobora kuba yarakoze icyaha icyo ari cyo cyose cyo mu ntambara, uwo muntu ntashobora gukingirwa nk'impunzi. Twibaza ko urwego ruraba impunzi muri Afurika y'Epfo rutize neza idosiye yiwe igihe yasaba ubuhunzi mu 2010. Icyo kikaba ari cyo cyatumye urwo rubanza turuzana muri sentare. Twibaza ko abategetsi bagejwe impunzi batihweje neza ibintu byose byari muri dosiye cyangwa byategerezwa kuba byari muri dosiye,
mu guha ubuhunzi uwo muntu. Muri make rero mu kuzana urwo rubanza muri sentare twashatse gukingira amategeko ajanye n'ubuhunzi. Ibyo byaha by'intambara muvuga ko General Kayumba Nyamwasa ashinjwa ni ibihe? Igihe yahabwa ubwo buhunzi mu 2010 hari umutahe wo muri Espanye warondera Nyamwasa ku rupfu rw'abanyagihugu b'Abaespanyol. Hari kandi n'umutahe w'Abafaransa. Urumva ko hari imitahe ibiri yasohorewe uwo muntu. Urwego rujejwe ubuhunzi ntigwigeze ruraba iyo mitahe kandi yategezwe kuba yararabwe. Kandi umuntu wese afite imitahe bene iyo dosiye yiwe itegerezwa kubanza kwihwezwa imbere y'uko hafatwa ingingo. None ubu bigiye kugenda gute nyuma ya kino cyemezo cy'urukiko? The refugee authorities have a period of 180 days to review and re-adjudicate his matter. Abategetsi b'urwego rujejwe impunzi bafite iminsi 180 kugira basubiremo dosiye yiwe yo gusaba ubuhunzi. Impande zose zivyifuza zizoshikiriza ico zibaza kuri iyo dosiye urwego rujejwe impunzi, na General Nyamwasa ashobora gushikiriza ivyiwe. Hanyuma urwo rwego rujejwe impunzi rusubire gwiga iyo dosiye rurabe niba ashobora canke adashobora kuronka ubuhunzi. Ico ndiko ndavuga nuko ikibazo cashikirije urwego rujejwe impunzi kugira rugisubiremwo ubuhunzi yarafise bwabaye burashirwa ku ruhande. Abategetsi bajejwe impunzi bafite iminsi 180 kugira basubiremwo ibyo kumuha ubuhunzi. His refugee status has been set aside. The refugee authorities now have 180 days to review the granting of his refugee status. Oni Madamu Kajal Ramjaddan gusa nkusore gato ntabwo ayobora umuryango wa Komsa nkuko namaze kubivuga, ayobora witwa Southern Africa Litigation Center. Gusa uyu muryango wafatanyije n'uyu nguyu wundi gutanga ikirego. Tumaze kuvugana rero na Madamu Kajare twanashatse kumva icyo uruhande rwa Kayumba Nyamwasa ruvuga kuri iki kibazo. Mvugana nawe ari muri Afurika y'Epfo. Icyatanzwe ni cyitwa agreed order. Impande uko ari eshatu zaricaye zirumvikana. Uruhande rwa leta, uruhande rwa NGO n'uruhande rwanjye. Ubwo bavuga bati icyo cyemezo is reviewed and set aside. Ni ukuvuga ko babishyize ku ruhande. Iyo order iri suspended, nta buhunzi bahuyeho. Administrative order rero ubwo ni ukuvuga ko ibitarakozwe neza byo kubisubiramwo hanyuma bigasobanuka. Ubutegetsi nyubahiriza tegeko bwahawe iminsi 180 kugira ngo busubire muri icyo cyemezo cy'ubuhunzi. No kuvuga ngo uzongera wongere waka ubuhunzi bundi bushyashya, siko si icyemezo cy'urukiko kivuga? Oya no, ntabwo ari icyo bivuze. Ni ukuvuga ko umunsi bamaze kubyumvikanaho nanjye nabo twese ni reinstatement. Ntabwo ari ukuvuga ko bavuga ngo winjiye mu gihugu uwo munsi. Ibyo ntibishoboka kuko records zihari zose nta ntizigeze zihanagurika. Ni ingingo nkeya zigomba gusubirwamo hanyuma hakaba reinstatement. Ntabwo bavuze ko byahanutse, bavuze ko suspension. Izo ngingo zizasubirwamo ni izihe izo mwumvikanyeho? Ingingo tuzasubiramo ni iperereza bagomba kuzakora kugira ngo babyinjize muri file, aho bashingiye cyane cyane ku dosiye ya Spain, dosiye y'Abafaransa, kandi ibyo byose birahari. Bazagaragaza impamvu bashingiye gutanga ubuhunzi, kandi hariho izi indictments. Ubwo rero ni ukuzinjiza mu dosiye. None ubwo ni ukuvuga ngo nibasubiramo impamvu bashingiyeho baguha ubuhunzi kandi zikaba zitarahindutse, ntabwo bisa nkaho bizahindura icyemezo cy'ubutegetsi butanga ubuhunzi? Oya, ntacyo bizahinda kuko ubwo bazaba bujuje akazi kabo. Nta nubwo bwa mbere hano urukiko rushobora kubwira ubutegetsi kugira ngo bakore review. Impamvu nkubaza iki kibazo Bwana Kayumba nuko uyu muryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu uwo watanze ikirego uvuga ko baguhaye ubuhunzi kandi ushinjwa ibyaha by'inyokomuntu ndetse n'iby'intambara, kandi impunzi isaba ubuhunzi aho ngaho ntabwo igomba guhabwa ubuhunzi iregwa ibyo birego. Ariko ibyo batsinzwe inshuro eshatu kuri icyo kirego, n'ubu ngubu nta kizababuza gutsindwa. Ibyo nta kibazo kuko ibi ngibi byavuzwa n'urukiko rw'ikirenga rusumba izindi zose. Ibyo batsinzwe ngira ngo mu rukiko rukuru, ariko mwebwe mugiye gukora iki noneho ku ruhande rwa wowe? Nta nubwo ari urukiko rwa nyuma. Urukiko rwa nyuma rwa hano ni urwitwa Constitutional Court, ruriya n'urukiko rwo hagati
icyo tugiye gukora ubu ni ukugenda tugakora hamwe na minisiteri ya home affairs ari ishinzwe impunzi hamwe n'abo ngabo nyine bo muri NGO kuzuza amadosiye bakongera bakayareba erega hano kuba muri South Africa ntabwo bisaba ubuhunzi bwonyine hari ubundi buryo ushobora kuba muri South Africa nagombye no kuba nakwitwa impunzi. ni ukuvuga nta mpungenge ufite yuko ubwo buhunzi ufite bashobora kubukwambura bakakwirukana mu gihugu? Ibyo ni bidashoboka kuko hari impamvu nyinshi yenda ntari buvugira hano zidashobora gutuma bashobora kunyirukana hano. Niba ubuhunzi babukuraho kunyirukana muri South Africa ntabwo bishoboka. uracyahabwa ubufasha nk'ubwo wari usanzwe uhabwa nko mu rwego rw'umutekano na leta nk'uko byaba bisanzwe? Uko nabagaho ubusanzwe n'ubu nuko nkiriho abana aho byo nahoze numva mu Rwanda bavuga ngo ubwo bagiye gutangira extradition, ahubwo icyo bakwiye no kumenya ni uko muri izo NGO zijya basaba no kubavuga ko ntakwiye gusubira mu Rwanda. Kayumba Nyamwasa twavuganaga ari muri Afurika y'Epfo. Jonathan, reka dushimire BBC yatugejejeho aya makuru. Twumvise nyine uko mugenzi wacu twari twarashinganye ririya huriro amerewe, ntabwo tumwifuriza kujya mu nzara z'umwicanyi w'impanga ye Kagame na gatoya, kandi rero si nacyo kibazo nk'uko nawe abyivugiye hariya, ndetse n'izo za NGOs za ONG ntabwo nazo zibimwifuriza, gusa ntibifuza yuko agumana stati y'ubuhunzi, barifuza yuko yagumana indi stati. Twizere yuko azakomeza gukingirwa ntiyicwe n'abo bagenzi be kugira ngo bamucecekeshe, ntawe uvumira itararenga ntawamenya, ariko ibyo ari byose ntabwo agomba kwitwa nabo bicanyi bagenzi be, siko tubyifuza. Jonathan, nagira ngo ufate ijambo. Ibyo ari byo byose abo bagenzi bacu bo muri FDL inkingi bavuga ngo ubwicanyi bwa MNDCD n'ubwa RNCDMI ngo ntibwihutirwa kuvugwa, si bo bagenga isi, si nabo yewe amaraso burya yamenetse arasama arakurikirana, nta mahoro abantu bakarabye nkaba bazigira bagira. Jonathan, ijambo ni ryawe. Urakoze bwana Joseph. Nari nabivuzeho mbere, ntawe ushobora kwifuriza umuntu w'impunzi kutabona ubuhunzi, kuko hari amategeko nk'uko nabisobanuye mbere mpuzamahanga agenga ubuhunzi, ayo aba akwiye kubahirizwa nyine nk'uko nyine amategeko ari, kandi ntawakwifuriza uwo ari we wese kwimwa ubuhunzi cyangwa se kubuzwa amajyo kandi ari impunzi, cyane ko Kayumba we yahungiye hariya kandi azi neza dema y'ubwicanyi bwayo nk'umuntu wayubatse, ari nayo mpamvu bamukurikiye bamugera kumwica inshuro nyinshi, n'uyu munsi wa none ntibarabireka. Ibyo rero kiriya gihugu cya South Africa nizera ko nacyo ni igihugu cyubahiriza n'uburenganzira bw'umuntu. Ntabwo nzi ko gishobora kuba cyamutanga mu maboko y'abicanyi bagerageje kumwicira hariya ngo noneho bamutanga ajye gupfa, kuko twebwe ntabwo twemera ko umuntu ashobora kwicwa gusa gutyo. Hari amategeko rero agenga impunzi cyangwa se agenga kiriya gihugu azubahirizwe. Icyo twebwe tuzakomera gukora gusa ni guharanira uburenganzira n'uwo mutekano w'impunzi, kuko impunzi zirimo zakoze ibyaha bikomeye nka jenoside n'ubundi bwicanyi ndengakamere, byanze bikunze igihe cyo kizagera zishyikirizwe ubutabera, zihabwe ubucamanza, nimba bahabwa ibihano n'inkiko. Ariko nanone icyo nigeze kuvugaho, ntabwo ubuhunzi buhanagura ubwicanyi, cyane ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda, ubwicanyi bwakorewe abanyekongo, ubwicanyi bwakorewe abarundi, ubwicanyi bwakozwe mu buryo butandukanye, bwakorewe abazungu, abasipanyolo, abafaransa, abamerikani. Ibi byose ntabwo ubuhunzi buhanaguraho ibyo byaha. Ntabwo rero yaba ari ibyakozwe na Kayumba cyangwa n'abandi bo muri DMI
cyangwa se FPR cyangwa se MRND-CDR ntabwo ubwicanyi bwabo cyangwa se ubuhunzi bubahanaguraho icyaha cy'ubwicanyi. Ni nk'uko Kagame nyine nk'uko navuze ugundira ubutegetsi ngo wenda arebe ko ibyaha bye bya iminite yatuma ikingira ibyaha bye, byanze bikunze amaherezo igihe kizagera abibazwe cyangwa abazwa ayo mabi yakoreye abanyarwanda. Ni nayo mpamvu nyine na mugenzi wacu Kayumba adakwiye kwamburwa uburenganzira bwo kubaho. Igikwiriye ahubwo ni uko ashyikirizwa ubutabera kugira ngo bubashe kumukurikirana ku byaha nk'ibi ngibi bya jenoside n'ibindi byaha byibasiye inyokomuntu. Aha ngaha wenda niho nagarukira kuri iki kibazo, kuko ubuhunzi guhunga ntabwo bikura uwakoze icyaha ku icyaha, kuko ubuhunzi si ubucamanza, ubuhunzi si ubutabera, ubuhunzi uba ufite icyo uhunze, aho uhungiye bakaba bakurinda, ariko bitavuze ko batagushyikiriza inkiko igihe hari ibyaha uregwa, cyane cyane nk'ibyaha bya jenoside n'ubundi bwicanyi. Urakoze Bwana Joseph. Urakoze cyane Jonathan. Kayumba rero areregwa na ziriya za ONG ubwicanyi yakoze mu Rwanda, akabukora no mu cyahoze cyitwa Zaire, uyu munsi cyitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nagira ngo mugenzi wacu Nkiko nawe agire icyo avuga kuri ibi birego biregwa Kayumba, ndetse n'ingaruka za politiki n'iz'ubwo bufatanye na FDI inkingi nayo ifite nayo mu by'ukuri n'aba bantu bakarabye nkaba nabo rimwe na rimwe ujya kubona ukabona barabahitanye, ndetse bamwe babajyanye no mu Rwanda, cyangwa se bacira imanza ahantu bari, ugasanga nyine nabyo bihungabanya nyine abashyigikiye MRND-CDR nk'uko mujya mubibona ngo Habyarimana abeshyerwa, byumva kuri bahunga abangaba ngo Habyarimana rwose ngo izina rye bararyanduje n'iry'umuryango, nk'uko tujya tubyumva kuri baconda bose muri MRND-CDR. Nagira ngo Nkiko mugenzi wanjye rwose nawe ufata ijambo, turagana no ku musozo, dusigaje iminota itari munsi nako itarenze 6-7. Nagira ngo ufate ijambo. Urakoze. Kera mu Rwanda ni naho amahano yaziye, kuko ubundi inyamaswa yahunga, abantu bajyaga guhiga inyamaswa bakayirukanka, imbwa zikayirukaho, abantu bakayirukaho, induru zikavuga, inyamaswa yagera ahantu nko mu rugo rw'umuntu, abahigaga bagahagarara, bikaba birarangiye, iyo nyamaswa ntibongere kuyikoraho. Ubuhungiro ni icyo. Kuri Nyamwasa rero ni uko mbona ibintu yabonye aho agera, ntabwo yazira yuko yahunze. Ariko none nk'uko Musonera yabivuze, nta muntu ugomba kuzira, cyane cyane ku byaha bikomeye by'itsembabwoko, bw'itsembatsemba byabaye mu Rwanda ku Banyarwanda. Ntabwo umuntu yavuga ngo ni impunzi ntabikurikirwemo. Hari n'abandi bantu bari tuzi bari impunzi, bafashwe barafungwa, nyine noneho ubuhungiro bwabo buvaho. Mbese navuga nti ubuhungiro bwagombye kuvaho nyuma y'uko umuntu bamwemeje ko ari umunyabyaha. Ni uko nguko mbona ikibazo kuri Nyamwasa. Akwiye gushyikirizwa ubutegetsi, ubucamanza koko, ku byaha yaregewe muri Esipanye, ku byaha yaregewe mu Bufaransa, n'ahandi hose bashobora guca imanza nk'izo, byamuviramo gufungwa agafungwa. Ariko rero ntabwo wa mugani umuntu yamwifuriza yuko yajya ngo ajye mu Rwanda ariho hafungirwa, kuko iki gihugu nacyo si igihugu, nako bamucira urubanza, si igihugu
kigendera ku mategeko ni igihugu kiyoborwa n'umuntu nawe w'inkoramaraso. aho rero ntabwo umuntu yakimwifuriza yuko yageraho ajyanwa mu Rwanda, nk'uko ku banyarwanda bandi bose bajyanwayo tubyamagana, tukavuga ubutegetsi uko buri, tukavuga n'uko utegeka u Rwanda nawe byaha agomba gukurikiranwaho icyaha cy'itsembabwoko. niko nyine kuri Nyamwasa tudashobora kwishimira yuko tudashobora no kwishimira yuko twakumva ngo yagiye mu Rwanda. Ntabwo icyo kintu tugishyigikiye, ariko rero wa mugani ibyo yakoze arabizi, turabizi, ntabwo bigomba kumuviramo kumva yuko ngo kuko ari impunzi biragize. Nibyo u Rwanda ruzakora, u Rwanda rushobora gukora byose ku bantu twese tuburwanya, bukaturebera ibyaha ukagira gute, niko bigenda muri politiki y'ibihugu nka biriya mu Rwanda. ariko igihe ibintu icyaha cye gikurikiranwa n'igihugu kigendera ku mategeko, nta pfunwe nzagira numva yuko Nyamwasa bamufashe bakaba bamufungira muri icyo gihugu, ntaryo nzagira. Kimwe n'uko wa mugani mu bibazo bya politiki bizumva nanone kumva yuko nubwo badufunga twebwe bakagira ngo ariko bazadufunge bazi yuko ku bintu twebwe byerekeye ibyaha bikomeye by'abanyarwanda twabihagazeho, turabyamagana, turazakomeza kubyamagana. Niba badufunga bazadufungira ibindi, ariko icyo cyo twebwe tugihagazeho. Umwicanyi wese nta mbabazi tugomba kumugira aho ngaho, nta n'umwanya wo kuyobora igihugu afite. Abasigaye rero bari muri za alliance zabo nabo babibare bumve aho bizabageza, ntababwira iki. Urakoze cyane muvandimwe Nkiko, ubu turi rwose ndumva ushoje. Nagira ngo na Jonathan umunota umwe, minota ibiri asoze nyine tubwira abari bagenzi bacu ko kuvuga ubwicanyi bwa MNDCD na RNCDMI byihutirwa, kandi ko twebwe tubikomeyeho tuzakomeza kubivuga no kugira ngo dukangurire abanyarwanda kubivuga ukuri kujya hagaragara. Jonathan, ijambo ni ryawe. Urakoze bwana Joseph. Reka nsoze mvuga nti izi za alliance zubakiye ku guhishira cyangwa se guhisha ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda, ko zubakiye ku musenyi, byanze bikunze amaherezo zizasenyuka. Ikindi nagira ngo mbwire bariya bagenzi bacu bo muri FDU, yaba Bahunga cyangwa se Musabyimana, kiriya kiganiro bakoze nyine cyo guhishira abicanyi muri ubu bufatanye n'uru rugamba bariho bumva ko bagomba kururwana, nagira ngo mbibarize ibibazo bibiri. Niba biteguye guha aba bana babo b'abasore n'inkumi Kayumba Nyamwasa nka generali akabatwara ku rugamba, cyangwa se niba baramaze kubigisha uko urwo rugamba ruteye, cyangwa se uko abicanyi barwana, cyangwa se bakaba bumva ko urwo rugamba hari abandi bazarubarwanira bo bakajya gusarura ibyo abandi bameneye amaraso. Muri make, niba biteguye kohereza abo bana bakabashyikiriza generali akabatwara ku rugamba, ubwo nabyo bazabisobanure, kuko bumva ko ugomba guhishira abicanyi kandi ukabashyikiriza abana bawe kugira ngo mujye kurwanira guhindura ibintu mu gihugu cyangwa gufata igihugu. Murakoze bwana Joseph, amahoro n'imigisha y'Imana. Ndagushimiye cyane Jonathan. Ikiganiro utu n'utundi cyari gifite inyito ya FDU inkingi ngo kuvuga ubwicanyi bwa MNDCD na RNCDMI ntibyihutirwa. Icyo kiganiro kirahumuje. Nkabashimiye bagenzi banjye Dr Nsengimana Nkiko na bwana Jonathan Musonera kuba twagifatanije. Nkaba namwe mbashimiye inshuti za Radio Ihuriro kuba mwadukurikiye.
ararekwa rero ntashira. Tuzakomeza gukangurira abanyarwanda kuvugisha ukuri, gukangurira abanyarwanda kudahishira ubwicanyi, nk'uko mugenzi wacu Nkiko Nsengimana yabivuze, uhishira umurozi akakumara ku bana. Ikindi cyo kubona harabayeho guhishira amahano nibyo byatumye abanyarwanda bicwa, abandi basigaye baranangara. Ibyo tutiteguye kwemera mu bihe bizaza. Ntabwo rero alliance z'abicanyi tuzazirwanya nk'uko turwanya leta ya Kagame. Mwari kumwe rero nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera na Dr Nsengimana Nkiko. Nshuti